ya marasa ryo yamenetse nibituro bikibagira namena kakaje ninde wakwifuza kubona umwana wazikwa cyangwa ninde mwana wakwifuza kubona nyina zikwa se yarazitse n'umufandimwe bakisunganya kazika mana nyiri muhegirini mu mutima wanje niki cyahindura ya mateka kikanyibagiza ibyahise kikamu munesero mana kuki subundi bibyahise monje napfira muri kirya gikari kigeze isura y'ubwiza nyuma y'imyaka 20 ishize irenga kumva y'umwana nase hagasigara ishusho y'ubwiza bwanje ku gicumbi hagahinduka itongo uhishe mu ndimbwa ntimwiba simvuze nsabafumba iby'ubukingo na bene bwo bisabagaruka ndibuka nkaganya imyuzure y'umubabari gatembana icyakamviriye n'ibyishimo ni musansiga inzika nanjye sinjye niho napfiriye kandi namwe simwe ni wa mwana w'undi wababihirije inkonda ukuri kuraryana mwihanganira umutima wanjye ese mana niki cyama nakuri ibitonyanga by'amarira binemba ku matama n'ishusho ya mama inzira mu nzozi indebikandirira nibaza igituma nahorera yo maraso nka kibura tabara tabara mana umubabaro wo ni mwinshi ibyishimo ntibikirangwa mu buzima bwanjye icyizere cy'ejo cyo ntacyo mbona niki cyishi nyuma y'ibyo byose mana ese uri nyuma yaho napfiriye mu gikare kitigeze kiba imbere hose ku gituro cy'umukobwa na se waba warungutse iki ese nanjye zitwa imara ku munezero usa n'inzozi nanjye yatemye ajya mu nda asa n'awuzuye ese nanjye zitwa imara ku munezero usa n'inzozi nanjye yatemye ajya mu nda asa n'awuzuye agahinda kamba ku mutima kubw'uburibwe nakuranye izuba rikarasa rikarinda rirenga nta murasire waryo nciye mu jisho ubwigunge bwameraniye mu nkuta ndi vitamine emeri ninda ubwenge aho gukura bugasubira hasi gutera imbere bikaba mu ndoto nawe ukirasongwa abo tungana bo baruje ku rushenge nta nunyita papa kubw'ingaruka zibyabereye ku gicumbi ku gatumba niho ikibi cyakomotse abakecuru b'imvi ni bo bambera umugabo iminsi igira nabi yo kabura ubukingo yo yamize icyo nakabaye ikanyambika icyasha amarira gahora ntonyangira mu biganza aho niho napfiriye mu mihanda y'umukara siho naburiye ubwenge muri ya minsi y'uburibwe bwakakaje umutima wanjye ntiwatekereza iby'ejo n'igifu kitarabona ibyo gitekereye umunsi ubwenge umayindinga po wa bushobozi n'ikibazo aho niho mpfira no muri iyi mikaka y'iyi si nabw'inyakamburiro ngerageza kuyigobotora nkasasa imigeri ikarushaho kumwanda uburibwe nkabwumvira mu ndurwe sinzi niba ndi ikizira mu bantu cyangwa abantu aribo banukira uruntu runtu mana ngarura mu buto bwanjye aho nateteraga ku bibero bya mama hamwe narinzi ikibi n'ikiza ese uri inyuma yaho napfiriye mu gikari kumva y'umwana na se ukanera kumenya ikibi nakabaye naramenye ukanyangiriza ubuzima menya kakajye nimbwira waba warungutse iki ese nanjye zitwa imara ku munezero usa n'inzozi nanjye yatemye ajya mu nda asa n'awuzuye ese nanjye ese nanjye zitwa imara ku munezero usa n'inzozi